Yesu ashimwe, waramutse neza, uyu ni umunsi wanjye, uyu ni umunsi wawe, Uwiteka yaturemeye kugira ngo tuwunezererwemo. Ntabwo twongera iminsi y'imiruho n'imibabaro, kuko iyo ibyago n'amakuba byageze ku muntu, byamwambuye ibyiringiro avuga ati umbereyeho iki, ubundi napfuye nkavaho. Oya, uriho kuko imigambi y'Imana igikomeje ku buzima bwawe, kuko ari iby'Imana yifuza gukorana nawe, gukorera muri wowe, gukoresha wowe mu minsi Imana igutije. Turimo turagana mu misozo y'umwaka, aba ari iminsi nabwe banezerewe, abandi bababajwe nabo, ingamba nagambire sinazigezeho, umugisha nari ntegereje ku Mana sinawubonye n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ariko nyagira ikintu kinezeza umutima wanjye. Nasanze Imana ntabwo ibara iminsi nk'uko tuyibara. Mwivuge ngo ubu ni mu kwa mbere, uku ni mu kwa 12. Ituye mu bihe by'iteka, iri hejuru y'ibihe. Iyo niyo Mana yacu. Rero shira ubwoba. Umugisha wawe uzakugeraho nta kabuza. Ushaka kuze mu kwa mbere cyangwa mu kwa 12 cyangwa mu mwaka utaha cyangwa mu myaka ingahe, ibyo witeka avuga ku buzima bwawe uzabibona. Ni Imana itarobanura ku butoni. Ikindi ushire ubwoba. Abantu babiteza ibintu kenshi bibi. Yiteza impanuka, yikanga iki n'iki, yikanga iki n'iki. Oya, Imana yacu ni Imana igenga ibi. Ntabwo Satani ukwiriye kumutinya mu kwezi kwa 12, kuko sibwo agaragaza ububi bwe. Ahora ari mubi kuva yagomera Imana, yabaye mubi ibihe byose. Rero humura, uwakurinze imyaka yose yatambutse aracyari Imana yawe. Niko kusenge, usengera abawe, utwikiriza amaraso ya Kristo, ariko usengere mu ruhande rutarimo ubwoba. Uwiteka ni umutabazi wacu. Nta kintu dukwiriye gutinya. Reka dukomeze gufatanya gusoma. Turimo turasoma Zaburi ya 48 kuva ku murongo wa mbere. Iyi ni indirimbo Zaburi ya bene Kora. Uwiteka arakomeye, akwiriye gushimirwa cyane mu rurembo rw'Imana yacu ku musozi wayo wera. Umusozi wa Siyoni uri kasikasi, uburebure bwawo niwo byishimo by'isi yose. Niwo rurembo rw'umwami ukomeye. Imana yimenyekanishije mu nyumba zo muri rwo ko ari igihome kirekire gikingira abantu. Umusozi wa Siyoni wuzuye icyubahiro cy'Imana. Mwibuka ko impamvu hari hariho ubuturo bw'Imana, urusengero rw'Imana. Kandi nanone kuri aba ngaba byari ahantu hafatika ukuri. Ariko uyu munsi turabyita mu nzu y'Imana, mu buturo bw'Imana, mu mubiri wawe ariho Imana ituye, ahantu hose wahurira n'Imana. Naho icyubahiro mu maso y'Imana, kubaho kw'Imana kurahuzuye ahantu hose, natwe ubwacu tutaragera n'ahantu, natwe ubwacu icyubahiro cy'Imana kiri ku buzima bwacu. Imana ntidukuraho amaso, cyane cyane wowe utunze umwuka wera muri wowe, utunze Imana muri wowe, igihe wakinguriraga Kristo ubuzima bwawe. Bo byari ibintu bifatika, ariko uyu munsi twebwe tubifite mu buryo bwo mu mwuka, kandi ntabwo dufite imipaka ngo uvuge ngo ahangaha niho Imana iri cyane, ahangaha ntabwo ihari. Imana izanwa ahantu n'abantu bahari, n'abantu bayihambariza, n'abantu barimo bayihubahira. Rero wowe uri igitangaza, kuko aho ugenda hose ugendana no kubaho kw'Imana. Kuva ku murongo wa 5 ngo dore abami barateranye barunyuriraho hamwe, biyemeje kurutera gusenya uno musozi Siyoni, cyangwa se kuri rurembo, cyangwa se uyu murwa wabubaha Imana. Imana yari yaratoranyije ngo dore abami barateranye barunyuriraho hamwe, biyemeza kurusenya cyangwa se kurutera. Bararureba baratangara, baratinya, bahunga vuba, guhinda imishyitsi kubafatirayo no kuribwa nk'ibise by'umugore uri kunda. Abanditsi baza b'Izaburi bene Kora, ndahamya ko bandika Zaburi babaga bafite mu bitekerezo byabo intambara Uwiteka yagiye abarwanirira, ubutsinzi yagiye aba bo barimo baragenda bibuka intambara zifatika, aho batewe iyi mijyi yabo igashaka gusengwa no kugirirwa nabi, ariko Uwiteka akabarwanirira. Ngo baratinya, baratangara, batangarira ubutabazi bw'Imana. Muribuka neza ko Isiraheli yabaga ibanye n'Imana neza, Uwiteka yarayirwaniraga. Uwiteka niwe wari amaboko yabo. Hanyuma babateye n'abanzi babo bakananirwa imbere yabo, bagatangarira ubwo bwoko Imana ihora irwanira. Ariko rimwe na rimwe bateraga Imana umugongo, abanzi babo bakabarusha amaboko. Dukomeze hepfo ku murongo wa 8. Umuyaga uturutse aho izuba rirasira umenesha inkuge zitarushije. Inkuge zitarushije turazizi mu bitabo byabanje, n'amato yabaga akomeye cyane y'ubucuruzi. Ngo nk'uko twumvise niko twabibonye mu rurembo rw'Uwiteka Nyiringabo, mu rurembo rw'Imana yacu, Imana izarukomeza iteka ryose. Baracyavuga amaboko y'Imana ibarwanirira, baracyavuga ikintu cyose Imana yakoresha kugira ngo ibarwanire. Nasanze Imana igira ibikoresho bitarondoreka. Hari igihe tuba twarayiciriye nk'akayira tuvuga ngo izacaha, izabigenza gutya, ariko Imana yakoresha ikintu icyo ari cyo cyose. Yakoresha umuntu uwo ari we wese, abayubaha n'abatayubaha, burya ni ibikoresho byayo. Yabikoresha kugira ngo isohoze imigambi yayo. Kuva ku murongo ngo wa 10, Mana twibukiye imbabazi zawe hagati mu rusengero rwawe. Mana nk'uko izina ryawe riri, niko ishimwe ryawe riri, ukageza ku mpera y'isi. Ukuboko kwawe kw'iburyo kuzuye kiranuka. Gira ahantu wibukira Imana. Bo mu rusengero hagati bibutse ineza y'Imana, bibuka ubutabazi bw'Imana. Mwibuke ko imwe mu ntwaro dukoresha ituma tubasha guhangana n'ibihe bidukomereye ni ukwibuka. Ni ukwibuka ineza y'Imana, ni ukwibuka ubutabazi bw'Imana, ni ukwibuka intambara Uwiteka yagutsindiye, akazi gushoboza, bikagutera kwiringira ko n'ibihagaze imbere yawe uyu munsi nabyo nta kabuza uzabitsinda. Kuva ku murongo wa 12,
ngo umusozi wa Siyoni unezerwe abakobwa ba Yuda bishimishwe n'imanza zawe zitabera muzenguruke Siyoni mugote mubari ibihome byawo mwitegereze cyane inkike zawo mutekereze inyumba zaho kugira ngo muzabitekereze abigihe kizaza kuko Imana ari Imana yacu iteka ryose niza tuyobora kugeza ku rupfu ibi bihome barimo bareba izi nkike ibi bintu byose bimuvuga byabaga byubatse mu buryo bugaragara mwibuke ko uburyo imijyi yawe yabaga yubatse yabaga ifite inkike yabaga ifite ibihome yabaga ifite ibintu byinshi biyibera imbaraga uko byakomeraga niko zabaga ari imbaraga zawe nkunze kandi uyu muhigo arangirizaho ku murongo wa 15 ngo kuko Imana ari Imana yacu iteka ryose niza tuyobora kugeza ku rupfu reka ugambirire kuyoborwa nayo kuzageza ku maherezo y'ubuzima bwawe urakoze kuba mu ijambo ry'Imana ugira umunsi mwiza.